Okay, haya basi, Heaven Film Studio, HFC Original Short Movie, Gangster City. Dutangiye Gangster City, dutangiye hakuno mu cyaro. Hari abaje basuta igipangu. Nyagasani, barareba, baraveya. Haya basi, tuwicaye aho ngaho, nawe uciye aho ngaha, mukumva barasota. Haya, basose igipangu. Hano hari umugore utetse, hari umugore utetse hano. Arangije, sinzi niba ari muri cya gipangu kimwe wasose, arangije arakinga. Koze sha, ca aho ngaho hirya, nawe uca aho hirya. The band, the band, the band, the band sha, wamubonye the band iwan. Akangaka kiswe Gangster City, Gangster City. Undi yaciye hano inyuma, yaciye hano inyuma, araza. Araza. Aya, ihangane, gahagazemo. Araza, arakomeza yigira imbere. Baje ahaganga, kumbe ni wa mugore aje amukubita ingumi. Nyagasani, yamuriye ingumi, arangije yinjira mu nzu. Ese umugore bamushaka yiki? Arangije amurigira hasi, aramuniga, baramuniga. We araza gukubita umugore ingumi, arangije umugore arahwera, baramwikorera. Umugore baramwikoreye, baramwikorera, baramujyana. Tugaruke hakuno rero aho bamugejeje. Iki ngiki kintu kimujya imbere, ingumi, ingumi, ehehe, arangije ava amaraso. Nyagasani, ese umugore azize iki? Ni uko nguko rero kagenze. Ubundi muri mushaka kureba akandi dufilime tumeze neza, jya kuri iyo channel urebe agafilime k'utumbayekazi, tundi twitwa Inyeshyamba n'utw'Umugore w'Ishyano, ubundi ibintu bigende neza, umeze fresh, bimere neza. Ushobora kukareba kadasobanuye, jya munsi muri comment urabona link. Sawa sawa, ciao ciao, he.